Shalom shalom bene data. Nongeye kubasuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, abakunzi ba Kwizera Yesu TV. Ndashimira Imana ko ngiye kumama amahirwe yo kongera kuza kuganira namwe ijambo ry'Imana. Imana yacu duhana umugisha. Reka dusenge. Mana data wo twese wo mu ijuru, Mana iturindika twitaho tudakwiye tudakiranuka, ahimbazwa kandi ushyirwe hejuru. Tugushimira amahirwe iteka uduha yo kumva no kumenya iby'ubwiru bwawe, uhimbazwe kandi ushyirwe hejuru. Tugushimiye kukiranuka, tugushimiye kuri urukundo, tugushimiye ko abukunda ubacyaha kandi ukabahana, ndetse ukabamenyesha igikwiye mu gihe gikwiye. Izina ryawe rihabwa icyubahiro. Umugisha bene data bari muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda, abari hirya no hino ku isi, mu migabane itandukanye y'isi. Ubaho umugisha, ubarengere, ubatabare, ubabere byose. Maze Uwiteka utwemere tukugirireho umugisha. Shimwa n'icyubahiro n'ikugarukire n'iteka ryose mu izina rya Yesu. Amen. Mwese ashimwe. Twongeye gushima Imana ko iduhaye ihirwe ryo kuganira ku ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ni ubuzima, ijambo ry'Imana ni imibereho, ijambo ry'Imana ni inzira nziza, kandi ijambo ry'Imana muri ryo niho tubonera ubugingo kandi bwinshi. Izina ry'Imana yacu ni rihabwa icyubahiro. Reka dusome amagambo aboneka muri Mika igice cya gatandatu. Turahera ku murongo wa mbere, umutwe w'amagambo wayo uravuga ngo iby'Imana ishaka ku bantu, iby'Imana idushakaho. Yesu ashimwe. Noneho nimwumve icyo Uwiteka avuga ati, haguruka uburanire imbere y'imisozi, udusozi twumve ijwi ryawe. Mwa misozi mwe namwe mwamfatiro z'isi zitajegajega, nimwumve kuburana k'Uwiteka, kuko Uwiteka afitanye urubanza n'ubwoko bwe kandi azabonana na Isiraheli. Yewe wa bwoko bwanjye, nakugize nte? Icyo nakuruhijeho ni iki ukimamye? Nakuzamuye nkuvana mu gihugu cya Egiputa, ndakurokora ngukura mu nzu y'uburetwa, nohereza Mose na Aroni na Miriyamu imbere yawe. Yemwe mwa bwoko bwanjye, noneho nimwibuke icyo Baraka umwami w'i Mowabu yagambiri, n'icyo Balamu mwene Bewori yamushubije. Mwibuke ihereye ishiti mukageza i Gilugali, kugira ngo mumenye icyo ibyo gukiranuka Uwiteka yakoze, mwakire neza ijambo ry'Imana. Yesu ashimwe. Bene data, dushimye Imana kubwira ijambo. Imana yacu ntabwo ihinduka. Imana yacu ko yari iri ni kwiri kandi ni kwizahoraho iteka ryose. Imana yacu ihora ishaka ikintu cyose cyatuma twabantu bayo dutungana. Izina ry'Imana yacu ni rihabwa icyubahiro. Ijambo ry'Imana ryaje ku bantu b'Imana riravuga ngo nimwumve icyo Uwiteka avuga. Yaba ngo haguruka uburanire imbere y'imisozi, udusozi twumva ijwi ryawe. Ngo mwa misozi mwe namwe mfatiro z'isi zitajegajega, nimwumve kuburana k'Uwiteka, kuko Uwiteka afitanye urubanza n'ubwoko bwe kandi azabonana na Isiraheli. Yesu ashimwe. Yesu nashimwe. Aya magambo arakomeye kandi ateye ubwoba. Uwiteka agiye kuburana n'abantu kandi azaburana n'imfatiro zose z'isi. Imana iturengere. Ibice byose Uwiteka ahagurukijwe no kubizamo ngo aburane n'abantu. Aburane n'abantu, yumve iby'amajwi y'abantu avuga, ategera amatwi iby'abantu bavuga, maze nawe aburane nabo. Imana iturengere. Cyane cyane kandi azaburana n'abavuga ko bizeye, abamuzi, azaburana nabo. Imana idutabare kandi Imana itugirire neza. Hepfo ijambo ry'Imana riraza kuri gatatu rivuga ngo, yemwe mwa bwoko bwanjye mwe, nakugize nte? Icyo nakuruhijeho ni iki ukimamye? Yesu ashimwe. Ndumva ashaka ko umutwe w'iri jambo uvuga ngo ni iki Uwiteka yakuruhijeho ngo kimuhamye. Imana iturengere. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ritubwira ukuntu Uwiteka yibukije Abayisiraheli uburyo yabakuye muri Egiputa, uburyo yagiye abarinda, uburyo yabarinze gupfa, uburyo yabarinze uburetwa bwo kwa Farawo. Arangije Uwiteka aravuga ngo, noneho ni iki nakuruhijeho? Ndakubaza nibaza, kuko twese dufite aho Uwiteka yadukuye, dufite impamvu twamwizeye, dufite impamvu twamukurikiye. Ndakubaza nibaza, ni iki Uwiteka yaturuhijeho?
gitumye twitwara uko twitwara, gitumye twifata uko twifata, gitumye tudahinduka, gitumye tugira iyi mico dufite, gitumye tudakizwa neza. Niki Uwiteka yaturuhijeho? Imana iturengere kandi Imana yo mu ijuru dutabare. Yesu nashimwe. Ese iki Uwiteka yaturuhijeho bene data? Nuko yaduhaye Kristo ngo tubere umwami n'umucunguzi. Icyo niki yaturuhijeho? Uwiteka icyo yaturuhijeho nuko yaduhaye umwuka wera w'Imana utumenyesha iby'ibyaha n'ibicumuro byacu. Niki Uwiteka yaturuhijeho? Ndakubaza nibaza. Imana iturengere. Nukuri Imana ifitanye urubanza n'abo yaremye. Imana idutabare bene data. Imana ifitanye urubanza n'abantu. Imana ntakwitatugize. Imana yaduhaye agakiza ku buntu. Imana yatumenyesheje ukuri kose. Imana yaduhaye umwuka wera. Imana yaduhaye abahanuzi. Imana yaduhaye abavuga butumwa. Imana yadushyize imbere abantu batandukanye bo kutwigisha. Hari abagifite ingingo nzima, hari abadafite ingingo. Hari abavuga, hari abatavuga. Hari abakire, hari abakene. Imana yaducishije mu nzira nyinshi zitandukanye kugira ngo itwereke ko ari Imana, ko ari umurengezi, itwereke ko ari ahantu yadukuye. Imana ibana natwe iraturinda. Ariko abantu turadamaraye. Abantu bitwa ko bizera baradamara, ibyaha biragwiriye mu isi. Iyi minsi murayibona, iyi minsi iragoye, iyi minsi irimo ibibazo byinshi bitandukanye, iyi minsi irimo intambara, iyi minsi irimo ingo ziri gusenyuka, iyi minsi ikabije ubusambanyi, iyi minsi ubusinzi buragwiriye, iyi minsi abantu basubiye inyuma, abantu batinyutse bidatinyukwa, iyi minsi abantu barapfa, iyi minsi abantu baragambanirana, iyi minsi ubujura buri, iyi minsi abana batoya bari mu ngeso zitandukanye, iyi minsi yabaye iyi minsi. Ariko Uwiteka aratubaza ngo ni iki nabaruhijeho? Imana idutabare. Bitekerezeho, urebe ibintu byose bituma ugoreka ibintu by'Imana. Nurangiza uvuge ngo ariko ubu nubwo nitwaranya, niki Uwiteka yanduhijeho? Niki? Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo Uwiteka arababwira ngo ariko muribuka ngo ibya Balamu na Baraki. Nta kindi Uwiteka yibutsaga abantu b'Imana. Yarabibutsaga ati muribuka yuko Baraki yaragiye kugira gute, yaragiye kubavumisha kugira ngo muhure n'ibyago. Ariko Uwiteka nkabarinda, nkabakirisha ifarashi, indogo bigahagarara ikavuga igatangira Baramu yemeye ibihendesho. Bene data, ni iki gitumye mufata ibiguzi by'abantu batariho urubanza? Niba iki bitumye mutinyuka kubeshya ngo Imana yavuze itavuze? Niba iki bitumye mwizeza abantu iby'amahoro nta mahoro ahari? Niba iki bitumye mutaburira abantu? Niba iki bitumye mutigisha iby'ukuri? Niba iki? Ni iki Imana yabaruhijeho? Ni iki? Nuko yabahaye impano y'umwuka wera mwiza kugira ngo mumenye iby'iminsi n'ibihe, bituma mutinyuka kuko hari icyo muri cyo, bituma mutinyuka. Niki Imana yabaruhijeho? Imana iturengere. Nuko ijye ibabwira ngo nzabarinda n'imiryango yanyu. Nuko yababwiye ngo ejo n'ejo bundi inzara irateye. Nuko yababwiye ngo ejo n'ejo bundi bikomeye biraje. Niki Uwiteka yabaruhijeho? Kuba mubaho mu buzima Uwiteka azi. Nicyo kibateye kubona yuko hari ikintu kibaruhije. Imana iturengere kandi Imana yo mu ijuru iduhana umugisha. Yesu ashimwe bene data. Jambo ry'Imana muri Zaburi ya 32:8 haravuga ngo nzakwigisha ngo kandi nzakugira inama ngo ijisho ryanjye nago rizakuvaho. Kuko Uwiteka buri munsi akugenda iruhande, akugira inama, kubuza, agucyaha, kubwira ngo va muri ibi udahura n'ibi, gira gutya, ari ibyo ukunze, ari byo kamere yawe iri iki. Niki Uwiteka kurusha? Gituma ubona Uwiteka kurusha? Imana idutabare. Imana iturengere bene data. Mureke tugarukiraho ngaho, tugarukiraho imbabazi z'Imana zikiriho. Ndababwiza ukuri, ahari wabyumvanye nanjye cyangwa wabyumviye n'ahatandukanye, ndababwiza ukuri iminsi dusohoyemo
ni iminsi yuko umuntu wari impumyi ageza hareba uwarebaga gahuma. Iyi minsi dusohoyemo iri guhinyuza abantu, ariko nibwo abantu batinyutse ibidakwiye gutinyukwa. Abantu nibafite ubwoba bw'iminsi n'ibihe, abantu bari kubaho ubuzima bubereka ko ejo ari ahabo. Nyamara dusohoye mu minsi mibi, dusohoye mu minsi mibi. Bene data, mureke tugarukiraho. Imana ni inyembabazi, Imana ni inyarukundo, Imana itwitaho, Imana itubereye maso, Imana yaratuburiye, Imana yatumenyesheje iby'iminsi n'ibihe. Ndumva umuntu neza waba agifite ishyaka ryo kumva Imana no kuzirikana imvugo yayo. Iminsi dusohoyemo ntimukanze. Imana iturengere, Imana iturengere. Imana ije kuburana n'abantu, Imana ije kukubaza ngo ni iki nakuruhijeho. Kuko nakugiriye inama ngo witware gutyo na gutyo udahura n'ibi, nicyo nakuruhijeho. Imana ije kukubaza ngo ni icyo nshinja, ni iki ntagukore. Reka tukuvuge twe ku Banyarwanda. Imana yaturokoye kuva muri 94 tukaba tugeze uyu munsi turya tunywa turyama, tukaba twaranibagiwe ko ari imbaraga y'Imana yaturinze. Niki Imana yaturuhijeho? Hari ikintu twari dukwiye kuba twireguza. Imana iturengere. Ese babandi bose, wowe nanjye tuzaho Imana yadukuye. Igituma tuvuga ko dukijijwe turakizi, tuzi ibyo yadukijije. Ese twibagiwe aho yadukuye, bidutera kugera ko tuvuga ko ubu Uwiteka ari kuturusha, nge nawe ari kuturusha. Kuko akubwira ngo ba mu byanjye mbe mu byawe, Uwiteka ari kukurusha. Ese ufite imbaraga zaguhesha ibyo wifuza atarimo? Ikibazo ufite nanjye mfite ni uko twimuye Uwiteka. Tubona ko aje mu byacu atangiye kutubangamira, nyamara ibyaduhesha amahoro ni uko twagarura Uwiteka mu byacu, akaba ari we ubiyobora, akaba ari we ubigenga. Imugisha tubonye tukamenya ko umuturutseho, kuko Uwiteka ataguhaye ubwenge, atagutije amaboko, ataguhaye uburyo ntacyo wageraho, ntacyo ufite ku rugero rwose uriho, nta bwenge bwawe bubasha kukugeza ku byo wibwira ufite. Imana itaguhaye umugisha, ndakubwiza ukuri, ntacyo wageraho. Icyubahiro cyose wiyitirira ntago cyaba ariho, kuko wowe nanjye turi umwe mu bantu bameze nk'inyamaswa zipfa. Kandi iyo umuntu apfuye mu byibuke ntacyo ajyana, ntacyo ajyana. Ibyo yaruhiye biribwa n'abantu. Imana iturengere. Ibuka neza aho Imana yagukuye, ibuka neza, usubize amaso inyuma, bigutere kubaha Imana uhinda umushyitsi. Ubeho nk'umuntu uvuga ngo ejo sahange, hazaba hanjye kubw'ubuntu bw'Imana. Wikitotombera Imana, wishaka kwiyobora, wikirimbura, wikirimbura. Isi iraryoshye, nibyo, isi iradukurura, isi irimo ibintu byiza byinshi dushaka. Ariko ibuka ko hari abantu bagenda bibatunguye, hari abo uzi nanjye nzi, ndetse hari n'abo mu muryango hafi hafi bacu, bacu bawe uzi neza ko batunguwe n'ibyo bitwaraga gutyo, bari biringiye imbaraga zabo, nyamara barahinyurwa. Imana iturengere. Niki Imana, Imana irakubaza ngo niki nakuruhijeho? Igisubizo ni wowe ugifite. Ndakwinginze ku bw'imbabazi z'Imana, wongere utekereze, wongere ugaruke, wongere, wongere, wengere, urebe imitego, imitego wasimbutse, urebe kuburiho niba hari imbaraga, hari imbaraga zindi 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 zakurinze zitari z'Imana. Imana iturengere, kandi Imana yo mu ijuru iduhana umugisha. Shalom. Mana yacu, tugushimiye ijambo ryawe ryiza, turisuzumye dusanga ntacyo dukwiye kukuburanya, kuko uri byose dufite. Ni wowe uduha ubuzima, ni wowe uturinda, ni wowe utwitaho, ni wowe waturokoye urupfu rukomeye. Mana yacu, ntacyo turi cyo tutagufite. Ngwino uganze, ngwino utegeke, Mwuka Wera w'Imana, ngwino utwuzure, ngwino utumenyeshe. Tuzi ko turiho kubwo kwizera Kristo, tuzi ko ubuntu bwawe Kristo ari bwo butubeshejeho. Nyemerera uhembure imitima y'aba bantu, abari bafite impaka imbere yawe, abibazaga ku mikorere yawe, abibwiraga ibitagira umumaro, abari biringiye imbaraga zabo n'iz'abandi bantu, abibagiwe imirimo yose wakoze. Ndakwinginze ku bw'imbabazi zawe Kristo,
ongera ubarebesha amaso yawe imbabazi ubezesha amaraso wameneye igorogota ubakureho urubanza rw'ibyaha ndetse n'imbaraga bizabyo wongere ubarebere mu maraso yawe uba ubandikure mu gitabo cy'abari mu bandike mu gitabo cy'ubugingo kukukiranuka reka ubuntu bwawe bwuzura imitima y'abariho abantu babashe gusobanukirwa ko ari wowe mana yonyine kari wowe mukiza izina ryawe nirihabwe icyubahiro ngaherekeza ijambo ryawe risohoze icyo ritumye mu izina rya Yesu nk'umugisha bene data inshuti za Kwizera Yesu TV nk'umugisha abayobozi bayo nk'umugisha abantu bose nk'umugisha buri muntu wese ufite inyota n'ishyaka byo gushaka kongera kumva ibyamugirira umumaro mu izina rya Yesu urakoze amen.